Polisi yo muri Ghana yataye muri yombi umugabo witwa Ebonowa wari umaze iminsi avuga ko yavuganye n'Imana mu nzozi azaba umuzi uzarisha isi yose. Ibi byagiye abantu batangira kubivuga, abenshi batangira kubikurikira. Ibi bigaragazwa n'imbaraga agenda abona ku baterankunga batandukanye bo mu gihugu ndetse no hanze yacyo guha amafaranga yo gukoresha kubaka igihugu. Yewe n'abadafite icyo batanga amafaranga kugira ngo yamuhereze baraza bakamufasha mu bikorwa byabo byose, cyane cyane abo abazi kubaka bakaza bakamufasha kugira ngo bazubake. Inzego zishinzwe umutekano muri Ghana zavuze ko aya makuru ari ibinyoma, bagasaba abaturage kuzajya babanza kugenzura bitonze ibyo babona mbere yo kubyizera cyangwa se kubibwira mu bitaro. Yo kuwa mbere ubwo yatawe muri yombi amaze kugura amaso agera ku ntara kandi manini cyane, yari afite umuvuduko wa makumyabiri n'atanu. Gato ibitego mu gihugu cya Ghana bigaragaza ko yizeye Imana kandi kugira ngo cyangwa bizaba bizaza abayeho mu by'ukuri mu buzima bwiza. Imwe yabashije kwifata ubuzima bwiza ku butaka bwa leta kandi ku isi. Ese koko yaba ari ubuhanuzi bw'ukuri ko tariki 25 Ukuboza 2025 hazabaho ugiye kujya muri isi cyangwa ibirori by'igihe? Mu by'ukuri uyu Ebonowa akaba yarashinze urubuga rwa TikTok aho atangiye gutangaza ubu buhanuzi ko mu gihe cya Noheli hazaba umwuzure ukomeye. Amaze gukurikirwa miliyoni zisaga miliyoni 9 ndetse n'abantu 300. Urubuga rwe rwa buri munsi rwa TikTok akaba amaze nanone gukurikirwa bya buri munsi na miliyoni 1 n'abantu 100. Ahangaha rero akaba ariho Ebonowa yari yateguye kugira ngo ubwe kandi zari zimaze kuzura ariho zizimurirwa, ahamagarira n'abantu ko ariho bazahurira nyuma y'uko umwuzure wazaba kuri tariki 25 Ukuboza 2025. Ese yaba ari byo? Reka tubitege amaso. Nshuti muvandimwe we, turagushimira wakomeje kubana n'Ishingiro TV. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, turagusaba gukora subscribe na like, ukande ndetse n'inzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, ubundi dukomeze tumenye ibyo hirya no hino, twiyungura n'ubumenyi. Wakoze kubana natwe nshuti, turagushimira cyane.